ukunda ibiriho byose ntugira icyo wanga mu byo waremye kandi ntiwita ku byaha by'abantu igihe wabyicujije wagirira imbabazi kuko uri nyagasani imana yacu uyize izina ry'imana data na mwana na roho mutagatifu inema y'umwami yacu yesu kristu n'urukundo rw'imana data n'ubusabane kuri roho mutagatifu bihorane na hamwe bavandimwe kuri uyu wa gatatu w'ivu ku itariki ya 17 Gashyantare uyu mwaka dutangiye igihe gikomeye cyo gutegura pasika igihe cy'igisibo mu gutangira igitambo cy'ukarisitiya ntihakorwa umuhango wo kwicuza uwo muhango usimburwa n'umuhango ukorerwa ku ivu tuza kwisiga tuzirikananye n'uburyo dutangiye iki gisibo twihana dusabe nyagasani mana yacu dutabare mu ntambara ya gikirisitu dutangiye twihana kugira ngo ukwigomwa kwacu kudufashe kurwanya abanzi batuzitira mu nzira ikugana ku Yesu Kristu umwana w'umwami wacu imana mu bana mugatekana mu bumwe bwa roho mutagatifu uko ibihe urabisimburana iteka isomo rya mbere isomo ryo mu gitabo cy'umuhanuzi Yoweli na n'ubu kandi wowe Uhoraho ubivuze nimungarukira nimungarukire n'umutima wanyu wose mwigomwe mu byo kurya murire kandi muganye nimushishimure imitima yanyu mureke ibyo mwambaye maze mugarukire Uhoraho Imana yanyu kuko agwa neza akanagira impuhwe atinda kurakara akaba n'indahemuka kandi ntakunda guteza ibyago hari uwabimenya se ahari wenda ntiyazisubiraho ahari wenda icyago ntiyazagisimbuza umugisha akongera gushimishwa n'amaturo y'ibitambo mwatura Uhoraho Imana yanyu nimuvugirize ihembe isiyoni mutangaze hose igisibo gitagatifu kandi mutumize hose mu iteraniro ndetse n'abakiri ku ibere umukwe nasohoke mu nzu ye umutegetsi nawe ave mu cyumba cye umugeni nawe ave mu cyumba cye abaherezabitambo ari bo bashinzwe imirimo y'Uhoraho nibaririre hagati y'umuryango w'ingoro n'urutambiro nibatakambe bagira bati Uhoraho babarira imbaga yawe wikoze isoni umurage wawe ngo amahanga awuhindure urw'amenyo ni iki cyatuma mu mahanga bavuga ngo mbese imana yabo ibahe nibwo Uhoraho agiriye ishyaka igihugu cye maze ababarira umuryango we iryo ni ijambo ry'imana turishimiye imana zaburi ya none ni zaburi ya 51 cyangwa se ya 50 ni isengesho ry'umunyabyaha usaba imbabazi mana yanjye ngirira imbabazi ukurikije ineza yawe kubera impuhwe zawe nyinshi umpanagureho ibyaha byanjye
nyagiraho wese ibicumuro byanjye maze ungize icyaha nakoze. Isomo rya kabiri, isomo ryo mu ibaruwa ya kabiri Pawulo intumwa yandikiye Abanyakorinti. Ubu rero duhagarariye Kirisitu nk'aho Imana ubwayo yabashishikarije muri twe. Ngaho rero turabinginze mu izina rya Kirisitu, nimureke Imana ibigarurire. Utigeze arangwaho icyaha, Imana yamugize impongano y'ibyaha kugira ngo muri we duhinduke abatunganiye Imana. Ubwo turi abafasha b'Imana, turabashishikariza kudapfusha ubusa ubuntu bwayo, kuko ubwayo yivugira iti mu gihe gikwiye numvise isengesho ryawe, no ku munsi w'uburokorwe naragutabaye. Niki rero koko igihe gikwiye, nguyu koko umunsi w'uburokorwe. Ijambo ry'Imana. Turishimye Imana. Alleluia, alleluia, komerwa yo micyubahiro, impuhwe zawe ntizigerwa kuno. Nyagasani Yesu n'abandi namwe. Nawe kandi muhorane. Amagambo yo mu ivanjiri ntagatifu uko yanditswe na Matayo. Murajye mwirinda kugira neza mu maso y'abantu kugira ngo babarebe. Mwaba mwivukije ingororano kwa so mu ijuru. Igihe rero utanga imfashanyo, ntukavugishe ihembe imbere yawe nk'uko indyarya zibigira mu masengero no mu mayira, kugira ngo baratwe n'abantu. Ndababwira ukuri, baba bashyikiriye ingororano yabo. Naho wowe nutanga imfashanyo, ikiganza cyawe cy'ibumoso ntikikamenye icyo icy'iburyo gikora, bityo imfashanyo yawe ijye igirwa mu ibanga, maze so umenya ibyihishe azabikwiture. Igihe musenga, ntimukagenze nk'indyarya zikunda gusenga zihagaze mu masengero no mu mayira abiri ngo zibonwe n'abantu. Ndababwira ukuri, baba bashyikiriye ingororano yabo. Nowe nushaka gusenga, ujye winjira mu nzu yawe ukinge, maze usenge so uri aho atagaragara, maze so umenya ibyihishe azabikwiture. Igihe musiba kurya, ntimukijime mu maso nk'uko indyarya zibigira, zikambya agahanga kugira ngo babone ko zisiba. Ndababwira ukuri, ziba zashyikiriye ingororano yazo. Ubu rero nusiba kurya, ujye wisiga mu mutwe, wiyuhagire mu maso kugira ngo utamenyesha abantu ko usiba, ahubwo bimenywe na so uri aho atagaragara, maze so umenya ibyihishe azabikwiture. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Bavandimwe, nimureke Imana ibigarurire. Inyigisho yo kuri wa gatatu w'ivu uhuje
nuwa cumi na karindwi gashyantare umwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na rimwe imana ibigarurire ahuje n'icyo umukirisitu wese akwiye kwihatira cyane cyane mu gihe cy'igisibo ubusanzwe uwitwa umukirisitu wese akora buri munsi ibituma ubuzima bwe buturwamo n'imana y'ukuri yihatira kumva icyo Yesu Kirisitu umwana w'imana amubwira mu ivanjiri kandi akihatira kumva ijwi rya Roho Mutagatifu maze amajwi y'umwanzi Sekibi akayatahura akayazibya igisibo ni igihe cy'iminsi mirongo ine ni igihe kitwibutsa imyaka mirongo ine umuryango w'imana wamaze mu butayu ushakisha inzira igana mu gihugu cy'isezerano twibuka n'igihe Yohani n'igihe Yonasi yabwiraga Abanyaninive ati hasigaye iminsi mirongo ine Ninive ikarimbuka yababwiraga ko ari igihe rero bashatse bakwisubiraho nibatisubiraho bararimbuka Yesu ashatse uyu munsi yakubwira ati hasigaye iminsi mirongo ine bikaba nabi niba udahindutse byumvikane ko icyo ari igihe nyine cyo guhinduka mu mutima wacu cyo kwakira Yesu Kirisitu cyo kumugarukira twibuke na ya minsi mirongo ine n'amajoro mirongo ine Yesu yamaze atarya atanywa asenga cyane yiteguye gutangira gutangaza ingoma y'Imana umubare mirongo ine ushushanya igihe gihagije uwemera Imana afite kugira ngo yitegure guhura nayo kuva kera igisibo kimara iminsi mirongo ine kuva ku wa gatatu w'ivu kugera ku cyumweru cya mashami ni iminsi mirongo ine rero ni igihe gihagije cyo kwitegura guhimbaza pasika yo pfundo ryo gucungurwa kwacu ni mu mutsindo wa kirisitu natwe dutsinda kirisitu yatsinze urupfu azukira kubaho iteka natwe rero twihatira gutsinda urupfu kugira ngo tubane na Yesu igihe cyose urupfu rubi ni uruzindaza roho igahora ku ngoyi y'icyaha urupfu rubi ni urupfu ruduta kure y'ijuru naho urupfu rw'umubiri ni inzira tugomba kunyuramo kugira ngo twinjire mu ijuru kwa data ushobora byose tubane nawe iteka umukirisitu ntatinya urupfu rw'umubiri atinya urupfu rwa roho abatagatifu benshi bakunze kutwigisha ko urupfu rw'umubiri ari inzira igana icyiza kiruta ibindi nibyo rwose ibyo kuri iyi si biraturyohera ndetse cyane nyamara ariko mu ijuru hari ibiryoshye kurushaho udapfukama ngo asenge asabe gusabana na Yesu Kirisitu ivanjiri irasomwa ntagire icyo yivaniramo inyigisho z'abatagatifu nazo n'ubuzima bwabo bimubera ibintu bitumvikana igisibo tugitangiza umuhango ugomba nawo kutwigisha cyane inzira yo guhinduka no kugana Imana gusigwa ivu uyu mwaka kiliziya yahimbiyeho gato uko uyu muhango ugomba gukorwa guha umugisha ivu bitwumvisha ko tugomba guhinduka noneho tukarisigwa twumva ko umutima wacu twatangiye urugendo uyu mwaka rero padiri azaha umugisha ivu atagize icyo avuga noneho arangiza avugire bimwe
ya magambo dusanzwe tuzi ari muri miseri agishobora kugira ati nimugarukire Imana maze mwemere ivanjiri cyangwa se muntu ibuka ko uri igitaka kandi ko uzasubira mu gitaka. Ivu ni icyo ngicyo bitwibutsa ko umuntu ko mu by'ukuri nta mikomerere yindi umuntu afite, umubiri wacu uzasubira mu gitaka ushanguke nubwo uzahindurwa ukundi ku munsi w'izuka ry'abapfuye bose mu ndunduro y'ibihe n'amateka. Mu myiteguro ya Pasika dushishikarizwa ibintu bitatu bya ngombwa. Icya mbere ni ugusenga. Mu ivanjiri Yesu yatwigishije uburyo bwo gusenga, si ukwibonekeza gusenga, si ukwibonekeza, si ukwirata, si ugusukiranya amagambo nk'ibyarya. Gusenga ahubwo ni ukwiyinjiramo mu mutima wawe ukarangamira Data ushobora byose. Gusenga ni ukwemera ukuri kwawe n'ibyaha byawe ukabimenya ukabyicuza. Umuhanuzi Yoweli yamaganiye Isirayeli kwicuza no kwitegura ibihe bishya bizarangwa n'ubutabera, uburumbuke n'amahoro azira isesuye. Zaburi ya 50 ni ijwi ry'umuyoboke wamenye icyaha cye atakambira Imana ngo imugirire impuhwe. Isengesho rigororotse rituma umuntu yoroshya Imana ikamwigarurira agasabwa n'ineza yayo. Nibyo ritugeza kuri Pasika ya Nyagasani. Icya kabiri ni ugusiba kurya. Twavuga ko gusenga bijyana no kwigomwa. Gusiba kurya bigaragaza ukwigomwa amafunguro. Ni ukwitoza kureka kamere yacu, tukayitoza kumenya ko umuntu adatungwa adashyira imbere amafunguro y'umubiri gusa, kuko aya roho ari nayo y'ingenzi afite umwanya ukomeye mu rugendo rugana Pasika. Uburyo yabitubwiye umukirisitu nyawe ntasiba agamije gushimwa n'abantu. Ibanga afitanye na Nyagasani ni ryo ry'ibanze. Icya gatatu rero ni ugufasha abakene, gutanga imfashanyo. Gusenga no gusiba kurya no kwigomwa mu buzima bwacu ntacyo byamara mu gihe tutitaye ku bakene. Rya sengesho rituma ugira imbaraga z'urukundo, mu gusiba ugira ibyo wigomwa ukabifashisha abakene. Nanone ariko ntawe ufasha agamije gushimwa n'abantu. Tuzafasha abatishoboye kubera ko twifitemo rwa rukundo n'ubumwe na Data udukunda. Urukundo rwacu rugomba kugera ku bandi tubafasha mu byo bakeneye bya buri munsi. Urukundo ni rwo rutuma twegera ubabaye wese tukamuhumuriza tukamwitaho. Wapfukiranywe, wareganyijwe uwo ari we wese twihatira kumuba hafi. Muri iki gisibo dusabe Imana Data ushobora byose yigarurire imitima yacu rwose, yigarurire tubabe koko. Imana nitwigarurira koko, urukundo nyarwo rwa Yesu Kirisitu ni rwo ruzatunga
uzatubanga igihe cyose Kirisitu yatugaragarije urukundo yemera kudupfira afite imyaka 33 gusa yari akiri muto abamubambye ku musaraba ni abahakanye urwo rukundo yigishaga bose ku neza ya bose kubera kutumva ivanjiri ye ibyiza yabatozaga babihinduyemo inabi Yesu yaberetse ineza bo banangira mu nabi n'ubu inabi iracyariho duhore dukereye kuyirwanya twitwaje intwaro z'ukwemera ukwizera n'urukundo Pawulo intumwa yagize ati nimureke Imana ibigarurire turabashishikariza kudapfusha ubusa ubuntu bwayo muri iki gihe cy'igisibo dusaba imbaraga za Yesu zituzemo kugira ngo tuzakomere ku rukundo nyakuri rugera ku bantu bose rwa rundi rutavangura rwa rundi rubabarana n'abababaye bose tukishimana n'abishimye bose nta n'umwe dushyize ku ruhande tuzarugeraho uko turushaho kunga ubumwe na Yesu Kirisitu we utubwira ati murahirwa niba batuka bakabatoteza bakanababeshyera ku buryo bwose ari njye babahora intumwa ze n'abakirisitu ba mbere n'abatagatifu baremeye Imana irabigarurira bemera umusaraba aho gutatira urukundo nyarwo rwa Yesu Kirisitu muri iki gitambo gitatifu cy'Ukarisitiya turasabira kandi Kizito Mihigo kuko twamenye ko yavuyemo umwuka kuri iyi tariki dore umwaka urashize ababanye nawe batanga ubuhamya bw'urukundo rwuzuye yagaragarije umuntu wese nta kuvangura umuryango remezo wamwitiriwe wiyemeje kwigana imigirire ye tubasabire bakomeze kwera imbuto nyinshi bakurikije urugero rwa Kizito Mihigo mu nyigisho mu ndirimbo yarabigaragaje yagaragaje imigirire myiza dusabire rero abamuri umuryango remezo imbuto zabo zizabe nyinshi ubugirizito mubyeyi Bikira Mariya adufashe aduhakirwe uniteka byose nyagasabye Yesu nabane namwe cyo twinginge Imana Data tuwasesekaze umugisha we kwivu tugiye gusigwa ku gahanga kugira ngo twihane ibyaha byacu Imana yacu we ugwiza ineza abiyoroshya wowe ugwira neza abiyoroshya ukagushwa neza n'abatanze ikiro cy'ibyaha bicujije giri muwe utege amatwi amasengesho yacu maze ku buntu ugira usesekaje umugisha wawe kuri abagaragu bawe bagiye gusigwa irivu
kugira ngo bihatire kwihana muri iki gisibo maze bazaberwe no guhimbaza iyobera rya Pasika y'umwana wawe bafite imitima isukuye ubwa Kristo umwami wacu. Gitaka kandi ko uzasubira mu gitaka. Bavandimwe ni mucyo tugeze amasengesho yacu kuri nyagasani, dusabira isi yacu, dusabira kiliziya, dusabira abavandimwe bacu. Dusabire kiliziya ntagatifu, umuryango mushya w'Imana, kugira ngo ivanjiri Yesu Kristu yayiraze igeze ku bantu bose bo muri iki gihe baronke umukiro. Utwumve nyagasani. Umva nyagasani amasengesho yacu utakira iteka utubabarire. Dusabire kandi diyoseze zacu n'abepiskopi bose kugira ngo umurimo wo gukenura ubushyo bawukomeze muri bihe turimo nta kibateye ubwoba. Utwumve nyagasani. Dusabire kandi ababatijwe bose hirya no hino kugira ngo batisimu bahawe mu izina rya Yesu Kirisitu yere imbuto mu buzima bwabo, babere abavandimwe babo urumuri hirya no hino, urumuri rw'ibyiza, urumuri rwo gukurikira Yesu Kirisitu no guharanira ijuru. Utwumve nyagasani. Dusabire abazitegura bose amasakramentu cyane cyane batisimu n'ukarisitiya abazashobora kubihabwa kuri Pasika kugira ngo urugero rw'igisibo rubafashe guhura na Yesu Kirisitu ubudasubira inyuma. Utwumve nyagasani. Dusabire kandi abarwayi indwara zinyuranye cyane cyane n'iki cyorezo cyateye ku isi coronavirusi kugira ngo nyagasani uduhe imbaraga zo kukibamo, kubana nacyo tudahungabanye, maze dukomeze umurimo adushinga muri iyi si. Utwumve nyagasani. Nimucyo natwe twese twisabire twagize amahirwe yo gutura igitambo cy'ukarisitiya uyu munsi kugira ngo ingabire duhabwa buri munsi mu gitambo cy'ukarisitiya zibashe koko kudufasha kwitagatifuza mu buzima bwacu bwa buri munsi. Tube umwe na Yesu Kirisitu atwigarurire, dukwize hose ineza, amahoro, urukundo n'ubutabera. Utwumve nyagasani. Mana yacu wewe udukunda ukatwitaho, turakwinginze wakira amasengesho yacu maze ibyo dusabye ubiduhe kandi bigirira akamaro abavandimwe bacu ubwa Kristo umwami wacu. Ngahashyikira mami tuzanye umumati tuguturanye ubutwari ndetse na divayi tuguturanye umurava yakire ubihindure wowe wowe sa
urasize ya serimana y'ijuru n'isi kuko atugiriye ubuntu ukaduha uyu mugati tugukomoka ku mbuto yeze ku butaka no ku murimo w'amaboko y'abantu ukaba ugiye kuduhindurirwamo umugati utanga ubugingo. Musabe kugira igitambo cyanjye aribyo cyanyu kigira Imana Data ushobora byose. Nyagasani mu ntangiriro y'igisibo duhimbajwe no kugutura iki gitambo tugusaba ngo bikorwa byo kwihana n'iby'urukundo biducogozemo irari ribi maze nitumara gukira ibyaha tuberwe no kwizera no kukwizihiza no kwizihiza ibabara ry'umwana wawe ku bwa Kristo umwami wacu. Nyagasani Yesu nabane namwe imitima yanyu ni ugukira iby'ijuru dushimire nyagasani Imana yacu. Ni koko birakwiye kandi biratunganye ni ngombwa kandi birimo agakiza ko dushimira iteka n'ahantu hose nyagasani duhe nyir'ubutagatifu Mana ishobora byose ugaraho iteka wowe ukoresha gusiba kwacu ugacubya ingeso mbi zacu maze imitima yacu ukayiha guhugukira iby'ijuru ukayigwizamo imigenzo myiza kandi ukayiduhembera ku bwa Kristo umwami wacu ari we abamarayika bakesha gusingiza ubuhangange bwawe n'imitwe kandi yose y'ingabo zo mu ijuru ikakuramya isabagizwa n'ibyishimo. Turakwinginze rero wemere ko amajwi yacu afatanya nabo iyo ndirimbo y'igisingizo cyawe tukwambaze mu ijwi riranguruye tuvuga tuti nyir'ubutagatifu Nyagasani Imana umutetsi w'ingabo ijuru n'isi byuzuye ikuzo ryawe nahabwe impundu mu ijuru asizwe uje mu izina rya Nyagasani nahabwe impundu mu ijuru koko uri nyir'ubutagatifu Nyagasani ukaba n'isoko y'ubutungane bwose noneho muzehe wacu turagusaba
gusakaza uruhawe kuri aya maturo maze uyadatifuze kugira ngo ahinduke atube mu mubiri n'amaraso Yesu Kristo umwami wacu. Igihe yari agiye kugabiza ububabare n'urupfu ku bushake bwe, yafashe umugati arashimira aromanyura, nuko yohereza abigishwa be avuga ati nimwakire maze muryeho mwese, iki ngiki koko ni umubiri wanjye ugiye kubatangirwa. Kubigenza barangije kurya afata inkongoro nanone arashimira, nuko yohereza abigishwa be avuga ati nimwakire maze mwo mwese, iyi ngiyi koko ni inkongoro y'amaraso yanjye y'isezerano rishya kandi izahoraho iteka, agiye kubonerwa mwebwe n'abandi bose kugira ngo mugirirwe imbabazi z'ibyaha. Uyu mujye mubikora bibe urwibutso rwanjye. Izuka by'umwana wawe tubyo umuga tutanga ubugingo hamwe n'inkongoro y'umukiro, tushimira ko watumye tuberwa no kugushengerera tubaguhereza amaturo, kandi turakwinginga tworoheje ngo twebwe abasangira umubiri n'amaraso bya Kristu, roho mutagatifu aduhuze twunge ubumwe. Nyagasani wowe utekereza yawe yongeye ku isi hose, maze uyogoreje mbere mu rukundo hamwe na Papa wacu Francisco n'abepiskopi wacu n'abatorewe umurimo wa Leta rwose. Nyagasani wibuke umwuke wawe Kizito Mihigo wahamagaye hashize umwaka umuvana kuri iyi si, maze ubwo yunze ubumwe n'umwana wawe mu rupfu rumeze nk'urwe umwere kumushushanya mu izuka rye. Nibuke kandi Nyagasani n'abavandimwe bacu bapfuye bafite umwizero wo kuzazuka hamwe n'abandi bose bapfuye usanzwe ufite impuhwe, maze ubakirire mu rumuri rwo guturukaho. Turakwinginze ngo natwe twese utugirire impuhwe, maze tuzashobore kugira umwanya mu bugingo bw'iteka hamwe na Bikira Mariya umubyeyi muri w'Imana n'intumwa zawe ntagatifu bazina bacu batagatifu n'abantu batatu bose bakunyuze uko ibihe byanjye bisimburana, nuko hamwe nabo tuzagusingiza tukurata ubwo Yesu Kristu umwana wawe. Dawe Mana ishobora byose, icyubahiro cyose n'ikuzo byose ushyikizwa na Kristo ukabihabwa hamwe nawe guherwa muri we mu bwe bwari umutagatifu uko bihora bisimburana iteka. Twabwirijwe n'umukiza wacu Yesu Kristo akabidutegeka kandi ubwe akabitwigisha
dutinyuke kuvuga tuti dawe uri mu ijuru izina ryawe ryubahwe ingoma yawe yagere hose icyo ushaka gikorwe munsi nkuko gikorwa mu ijuru ifunguro ritunga uriduhe none utubabarire ibicumuro byacu kuko natwe tubabarira abaducumuyeho ntuterane mu bitwoshya ahubwo udukize icyago nyarasane turakwinginze udukize ibyago byose ibihe turi mu bisakazemo amahoro impuhwe zawe ziturengere zidukize icyaha cyose ziturinde amakuba yose mu gihe tubitegereje amizero mahire no kuza k'umukiza wacu yezu kristu kuko ubwami n'ububasha n'ikuzo ari byo nyagasani iteka ryose nyasani yezu kristu wabwe intumwa zawe uti mbasigiye amahoro mbahaye amahoro yanjye ntibite ku byaha byacu ahubwo uhite ukwemera kwa kiliziya yawe maze ubushake bwawe uyihe amahoro kandi uyumvire mu bumwe wowe ubaho ugategeka iteka ryose nimwongere iteka amahoro ya nyagasani amahoro mwese bana b'imana mwifurije amahoro aho muri hose mwifurije amahoro Imana ukize by'abantu tugirire imbabazi barahirwa abatumiwe gusangira ku meza ya nyagasani dore ntabwo w'imana dore kirisito ukize ibyaha by'abantu nyasana simba yakoresheje umutima wanjye ariko wumva ijambo rimwe gusa mbone gukirana umuriro wa kirisito uturinde uturagire uzatugeze mu bugingo bw'iteka to like you.
kuzirikana amateka y'Imana amanywa n'ijoro azera imbuto igihe kigeze. Dusabe Nyagasani Mana yacu turakwinginze iri sakramentu tumaze guhabwa niritubere ikiramiro maze ukuyana kwacu kukunogere kandi kudukize kubwa Kristu Umwami wacu. Nyagasani Yesu nabane namwe. Ushobora byose nabo umugisha Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Nimujyane amore ya Kirisitu. No.